Rugosi. Iminsi ibakimenya kuburara burutubu. Wagakwiye gufata umwana wese nk'uwawe. Wikwirengagiza amategeko. Ese umunsi watawe muri yombi. Sawa gusumba kuvuze neza. Umenye kumemukiye. Ndakubwiye ukajye kugerageza. Ndakubwiye ko nzamubona. Ngiye kugerageza ndebe ko nzamubona. Hari ikindi? Shano uburyo. Kamisho mushinja. Ni ibintu bya murumuna wanjye nyine bafunze biba byanesheje umutwe buriya. Niyo mpamvu. Ahubundi nta kindi kintu. Nta kindi kibazo. Urebye nacyo. Arega mwana wanjye bya murumuna wawe byihorere. Ntibikajye byirirwa bigutesha umutwe. Murumuna wawe nagiye amubwira kenshi akanga kunyumva. Noneho mwana wanjye rwose ntibikajye byirirwa bigutesha umutwe utazaza no kugira ikibazo ku masomo yawe kandi wari uri kwigira, si ibyo? Ntabwo byabura kuntesha umutwe rigiye ya myaka ibiri ni myinshi. Ntabwo byabura kuntesha umutwe. Ino minsi yose twabaga turi kumwe, navaga ku ishuri tukaba turi kumwe, kuba ari hariya ni ibintu bimpangayikishije cyane pe. Ntarabasha no kwakira. Sinzi rwose ntabwo ngiye. Ntabwo mbizi, sinzi ukuntu nabyumva. Reka narabyeyi gutesha umutwe cyane. Sibumvisha ngo wamukatiye imyaka ibiri. Ni ibiri ariko imyaka ibiri ni myinshi. Uzi kugira umwana ungana kuriya wagiye muri gereza imyaka ibiri yose. Ubusa azavayo ameze gute? Basi se ibyo biyobyabwenge azavayo yarabiretse. Mana yanjye ihangane. Ntabwo mbizi, gusa ndumva ngiye kujya ku ishuri no kwiga no gutekereza neza byaranze. Ntabwo mbeje. Gusa Kara, ugomba kubyikuramo, si ibyo? Urabona ko murumuna wawe afunzwe kubera ibiyobyabwenge, si ibyo? Kandi noneho mukuru wawe urabona bitaho pe. Wikuri guta umutwe bivemo, njye ndabyikurikiraniye nk'umubyeyi. Ahubwo ujye ujya kwigwa ukurikirane. Ibya murumuna wawe rwose byihorere, si ibyo? Byikuremo pe. Byikuremo mwana wanjye, mbabarira. Amasomo yawe atazagenda nabi kubera ikibazo cya murumuna wawe. Nari bimwe reka nze tubyihorere. Telefone nabikomeza kubivuga cyane. Urabinyemereye se? Iyo ahubwo reka nze njye kugira. Reka nze njye mu murima njye kuzana ibigori. Urumva ushaka ibigori? Ndumva mbishaka cyane. Reka nze njye kubizana nta kibazo. Nugerayo urebe ahandi mu mubande, ahandi mu kabande epfo, ahandi hepfo cyane. Sindahinduka. Ariko nari reka nze mfate agafuka ngiye nta kibazo. Urebe bya bindi bitumye, ibyumye nzabisharika. Nta kibazo. Genda ubizane nta kibazo. Ibi bintu byanjye. Zugute. Ubura kwishyushya mu kanya ufite umukiriya. Reba nk'ahantu uba uteye kabisa. Cyamva ntabwo itazahoresha. Baroroshya. Nakoze nyine naworoshya. Boroshya nawe. Ariko reka twiganirire, ndabona ibi byananiye. Aha yarambura amaboko ariko. Katwagiye. Kandi mbona uzajya uba umunebwe. Ahubwo tujye ku kibazo cyanjye. Mvaho, ntabwo se icyakuzanye banza wishyure. Ariko umushati wanjye wumva icyo ari kuvuga, uretse ubanze wishyure. Yego narushye. Te na se nyine. Twiganire. Tera rimwe basi. Ariko shyiramo imbaraga. Twiganire ariko. Ongera rimwe.
urateye agira bacya dore bagira gutya kagiye bikwigisha eh bwo kugo se gutaye ikintu kireke gutya katugategereza kakaza nagurindira ko wowe ugasama wowe uragategereza gutyo ngendere ndi kukwigisha fata senyu katwigarire ariko ese ufite icyo kiba nye mfite ikibazo nange mba mfite ubwoba yuko ngiye mu muhanda ngenyine rwose byabikora n'ibyo byakora Jangan ini saya wira umur jangan. Jika nak urat cakap dah. Mesti kalau jangan kamu kutina nak ambil aja cakap. Emba bafit tu gua baru mesti tiga ini dah fitin makanan. Kamu mau kaji gua. Aku tu kau bilang habis kui. Gua nak aku sambil abjad nasi sendi. Umur saya nak gua nak umur jangan bina. Mesti awak gua masa kerja mana nama bapa. Mesti jangan gua berapa bapa. Bila abis abjad aku baru ayam mana umur nuga jua gua rajin je. Aku nak gua ambil masa nak gua ambil baru. Kaji gua korak. Nah, orang biasa ni juga betul mana jauh kemun sih, orang ni biasa ni cukup. Abah kira mana orang baru rumput? Orang baru ni. Orang jajan ni apa? Kondo. Orang tu cina jago itu mana? Jago sah cium rumput ruan. Betul tak? Fresh. Kata orang macam. Agak faham kan ni, nanti buka kereta. Hari korang jangan jauh korang jauh urusan tu makazir unjubah. Jisir, nanti saya nak buat tu bola. Orang baru urusan ada training kan, orang tu urusan sama som. Betul. Kan bukan nak kau, dah kau ni dah yakin. Awak jahat macam ni, jadi. Bukan, aku kurang dah ya. Kita macam susah juga. Dah ni bukan. Kau pun. Jadi dia nak show hidup sebiji. Kau ni muka ni naya winter bulan sebiji. Enak nak kau merah susu aje. Mukri yang hafi na, muka kau ye. Ditayan. Kan bukan baku jenuh, mesti fresh. Maka kau perfume ni serba kahal. Umbar lekah kau anjak aku show hidup. Sawa. Sebiji. Nari ni. Kurja ni ibu jangan beri muka. Sa. Kalau, kamu tak jumpa dia jumpa mama ngaji kok? Nah, aku je. Isteri aku jumpa mama. Untuk kamu harus pergi cuma saja. Shaan, hei, pergi kerja kau. Oh ya, mama. Nah, aku sini. Untuk pernah harus pergi cuma jumpa cuma saja kabis. Kau ini sebenarnya sejak kau mama kuro ayah anda memang nunggu nasi zaman agak sukar. Kabawana wibi chia hazaza na nunu ronge uhe muchiu murjango na nunu uhe muchie mana yanti uwanzi chiga uchara neinda Gusina no marange najya hehe cyaranenda. Yesuwi, mana we birebyo ni biba maraso birebyo ni biba maraso rwose. Mana mfasha isabarinda. Isabarinda ariko wasanga ari nayo nose kukina heruka mu mihango. Mana yanjye. Kanje ndari ku mana mfasha bebe atari byo. Ndagukumbuye amasomo aragenda ameze neza
cyane. None ubu ndi kubitsinda byose. Mva ibiryo byabisigaye bimeze neza, ubu twarabyibushye. Nawe se umeze gute? Mva narabyibushye ntabwo wamenya. Mva nanjye ndagukumbuye cyane. Mama ndabona ayo matrice ari kumpamagara, reka mwitabe. Nanjye ndagukunda. Sawa. Shahara ko tumaze kumenya ubwenge. Mba ni maki. Ubu kaba uri ku ishuri rero. Kabaye. Akazi. Tugenda mu nzu Imana tujya kwikorera akazi, nawe ndumva ntazi ibyo ari. Cyane. Ntabwo nawe ngo amashuri, reka abana bake. Kayita bite? Sha nari buze nese mwana ko muri no misi nabuze n'amafaranga. Seko nagushakaga kwa kintu ushaka kukubwira. Nta kibazo mbwira nta kibazo rwose. Oya ikintu ushaka kukubwira? Yego. Numvaga nakikubwira live bitari kuri telefone. Oya no kuri telefone waza kukimbwiraho. Wenda utakaza tuzakivugana turi kumwe, ariko kuri telefone nta kibazo kari yanjye se ari kibazo. Mbwira nta kibazo. Numvaga nguhamagaye bitavamo turi kumwe, aribyo byaba ari byiza. Ntabwo nyitije amatsiko mbwira, none se kuri telefone ari ikibazo? Mbwira nta kibazo. Mva to uzi ko ntwite. Subira mu by'ukuri. Ndatwite. Subiramo ibyo uvuze. Ndatwite. Ndende kukubwira ngo wanteye inda. Ni wowe ubivuze cyangwa n'undi muntu? Nsubira ndimo kuvugana. Icyo nibyo nagutumye ko? Ubu utajya kundeza ibibazo? Niko. Ese njye waguteza ibihe bibazo? Vuga. Ibyo nibyo nagutumye umuntu nawe uzi ubwe? Nse ko wambwiye ko wanteye inda ni ikibazo? Cyangwa ahubwo ushaka kubigira ikibazo? Ahubwo ni wowe ugize ikibazo. Ugomba kuza witeguye tugakora ibyo dukora, ibyo utabaze ko utafashe iminsi ngo uyibare. Ntabwo nzi kubara. None ubwo bigende bite? Bo, ushaka kumwanya nimugoroba. Nimugoroba ryari se? Nimugoroba nka saa kumi n'imwe n'igice. Duhurire he? Uze kuza nsanga ibwari buri wese. Nta kibazo. Sawa. Reka nkugire inama y'ukuntu twakwitwara muri iki kibazo, si byo? Ngira ndakumva. Nta gahungu wabona twagerekaho iyi nda ku buryo yakwitirirwa
Nje nzagaye gusa kurumva ibyo nibishoboka. Nje nzamuha ibishoboka byose nzamuha amafaranga. Ubwo ndagenda gushaka umuhungu w'abandi mukuru wawe mbwiye ngo ino inda ibi yawe ntarigeze ndyamarawe ntarigeze ngira gute umwana mwitirirwe. Urumva ibyo bintu bibaho uwo muntu se yabye namukure wabyemera. Ibintu byose birashoboka iyo birimo amafaranga. Sibyo nshuti yanjye. Uzagenda umushake umunzane muri kumwe. Icyo tuzakora tuzamo amafaranga menshi. Okay, nazamukura hese. Uzamushakisha. Nzamushaka hese. Okay, wowe ngahorera mu chakire. Nge namukura hese. Nge nzamukura he. Uzamureba mu basore mukunda kuganira mu muntu avugana. Nawe. Uwe mwishakire ubundi uzamuzane tuvugane hari ibindi. Nge sinzi ko napfa kumubora rwose. Uya nakubwiye ngo urareba mu basore mukunda kuvugana, aho mumuganira cyane cyangwa nabo mwiganye. Ukeneye kashi wese harije ubundi ikuki byo bitigeze bimbwira dukundana ibyo hari ikintu kere nishira kimwe wigeze ubimbwiraho kucyabantu muri abana babariko cyagabo muri abagome mugira imitima imeze gutyo ariko birashoboka mbikubwiyeho kandi nibi turumba kuganira mu mbwira umenye ko memukiye mesha yangana ariko kandi kugerageza ko mushaka ejo cyangwa ejo bundi nzagusubiza Sawu kusumva kuvuze neza. Umenye kumemukiye. Ndakubwiye ngo kanje kugerageza, nakubwiye ko nzamubona. Ngiye kugerageza ndebe ko nzamubona. Hari kindi? Shano uburyo. Ijwi rya riri kunjya mu mask, excuse me. Shano uburyo bwo gukiranura ikibazo rwose. Okay, sawa bye makosa. Sim. Agora eu mexi. Sim. Hassan. Rugozi